Ikaze kuri Kado Studio, tugiye kurebera hamwe ukuntu waforomata telefone yawe ya Itel A60 igihe waba wibagiwe password yayo. Urafata kuri buto yo hasi yo kwatsa, nurangiza ufate no kuri buto igabanya volume. Buto igabanya volume, nkibutsa ko abantu benshi bari bamenyereye gufata buto yongera volume, ariko kuri iyi Itel yo ni gufata buto igabanya volume. Ngira ngo hano uri kubibona nkuko biri gukorwa. Urafata aho utegereze nimara kwaka kuriya, ugahita urekura kuri ya buto yatsa, ugakomeza ugafata kuri buto igabanya volume. Nyuma y'ikuzanya hano, ugomba gukora uburyo ngira ngo urabibona. Nyuma uramanura ukoresheje ya buto, ukaza kuri wipe data factory reset, ugakora kuri ya buto yo hasi, ngira ngo uri kubona, ukongera ugahitamo hariya yego, warangiza ukemeza, ugategereza ko telefone yawe igira ite yiforomata. Nibutsa uracyari kuri Kado Studio, wowe urakora subscribe. Niba hari n'abandi wumva bakwiriye kuba babimenya, ubibasangize. Nibutsa ko iyi ni Itel A60. Ubu ni uburyo bwo ko wakora uramutse wagize ikibazo ukibagirwa password yayo, cyangwa umuntu akaba yayicokoza agashyiramo password utayizi. Uburyo bwo kuyikuramo rero ni ubu ngubu. Nurangiza iyi video, turakomeza tubane n'ubundi muri video yindi irakurikira. Niba ubishaka mwereke uburyo noneho wayikuramo iyo bita FRP cyangwa se Google account, mu gihe waba usanze nyine byaba birimo. Video ya kabiri ndaza kugusobanuriraho ukuntu wakuramo noneho email cyangwa se FRP cyangwa se Google account muri telefone yawe mu gihe waba uyisanzemo n'ubundi kuri A60. Ubwo rero ndakurarikira gukomeza kubana nanjye kuri iyi channel ya Kado Studio. Urategereza kugeza igihe ibukwerekere ko yatse. Ikindi kandi utakwibagirwa ni uko iyi video ikigamije ni ukukwigisha uburyo wakwifasha kuri telefone yawe, nta kindi. Kandi nta muntu wemerewe kuyikoresha mu bundi buryo bunyuranyije n'ubwo kwiga. Musaba gukomeza kunkorera kuri subscribe, nibikunda unabisangiza abandi mu magroupe ya WhatsApp, kuri Facebook n'ahandi ku zindi mbuga nkoranyambaga uzi cyane cyane zihurirwaho n'abantu b'abatekinisiye. Ndetse ko ibi ntabwo ari umutekinisiye gusa ubikeneye, nawe wabyifashisha. Byagutabara mu gihe waba wibagiwe password ya telefone yawe kandi ukaba nta bushobozi ufite bwo kwijyana ku mutekinisiye ngo abe yayigukorera. Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo dukomeze tubane no ku yandi matelefone azajya agenda asohoka. Buri version izajya nzajya ngenda mbereka. Ahangaha telefone yawe iba irangiye, password ubwo yavuyemo, nta Google account irimo, biba birangiye. Urakoze cyane. Mwibutsa ko tugiye kurebera hamwe uburyo noneho wakoramo FRP cyangwa se Google account cyangwa password ariko itari iriya y'imibare cyangwa ya patina nk'uko tubizi.